Yeah, ibyo byarabaye. Do hatangiye kugura urubura kandi ntabwo cyari igihe cy'urubura. You're dying. Icyo gihe umeze nk'uri gupfa ariko utabizi. Urubura rwatangiye kugwa. Stages. Stage ya nyuma iba Victim breathes only once or twice a minute. Ni uko nanone umuntu aba ahumeka nka rimwe byibura mu munota. Iyo kugira ngo umenye ko uri gupfa, ngo umukobwa yarapfuye. Amaze gupfa, ngo hari abandi bahise bahagera, ba bandi nyine b'abaganga, ngo bazana tu defibrillator paddles, bya bindi bagukubita, defibrillator paddles, bya bindi kwa muganga bagukubita bagushitura bimeze nk'ubushize. Umukobwa nawe atangira gusaza, ngo ndetse we na William bahita bakomerezaho bibanira neza. Ubwo urumva umwe yagombaga gusaza n'undi agasaza. Ciao ciao. Gusa nanone babyeyi, hano hanze hari ishuri ryagabanije minerval abana bishyuraga ryigisha imyuga. Amafaranga bishyuraga bayagabanijemo kabiri, kandi bakwigisha imyuga, bakaguha certificat yemewe mu gihugu ku rwego mpuzamahanga, ituma aho wayijyana hose utabura akazi. Amezi 6 n'ubundi amadiporome yanyu ari kubahombera. Reka mbereke rero ishuri ryigisha imyuga mu gihe gito ukajya ku isoko ry'umurimo uhagaze neza. Kigali International Art College, ishuri rya mbere ry'ubugeni ryigenga mu Rwanda ritambutse ubumenyingiro mu masomo akenewe hanze aha ku isoko ry'umurimo. Mutambuke rero mukarishya ubwenge muri creative art, video production, photography, graphic design, web design, software development, computer hardware and maintenance, electronic services, CCTV camera installation na music. Iri shuri ryakira abarangije icyiciro cya mbere n'icya kabiri cy'ayisumbuye ndetse na kaminuza, yemwe n'abacikije amasomo. Ifasha kandi abanyeshuri kubona scholarship zo kujya kwiga no mu bindi bihugu, ndetse ikanabafasha kwiga kure, e-learning mu bindi bihugu. Wicikanwa n'aya mahirwe, gana Kigali International Art College, KIAC, ikorera i Remera ku Gisimenti mu nyubako Yusa Plaza muri etaje ya mbere. Kwiyandikisha ni mu minsi y'akazi. Sobanuza kurushaho kuri 0783205698 cyangwa 0737765072. Wanasura urubuga rwacu ari rwo www.kiac.ac.rw. Kigali.